Ashaka kugira ngo nanzamure mu ntera. Ubu ni njyewe shefu, ubu ni njye shefu w'abandi bakozi. Ariko se wabaye umugore mwiza? Ni shefu mu bandi bakozi cyangwa ni shefu mu kazi? Yewe. Hari undi uhetse se? Yewe. Hari undi uhetse ari kubwira? Ubona nkwihorera ukagira ngo ukuvuga ko ntazi amabi yayo. Njyewe Papa Gasaro? Wowe nyine hari undi uhetse se ndikubwira? Hari undi uhetse ndikubwira? Dore ubu mpuye na mama Keve niwe dutindanye. Mama Keve ntabwo ubizi ko yahukanye. Ntabwo ubizi. Ibyo bintu ntabwo ubizi. Nese ni umugore wawe. Umugabo we ntabwo mwirirwana. Ntabwo mwirirwana. Ubwo se kwirirwa uvuga ngo bakuzamuye mu ntera nta n'ikintu wakora nibura ngo bari abantu basubirane, ureba abana bandagaye ubwo wumva ubafashije nk'umuturanyi. Murirwa musangira amayoga, murirwa musangira ibyo mubonye byose, warangiza ngo bakuzamuye mu ntera. Si iyo bakuzamuye mu ntera nta n'ikintu wakora muri karitsiye ubwo wumva nta soni biguteye. Nese njye ndi mudugudu kandi mutwara siwe. Ntabwo uri mudugudu ariko uturanye n'umuntu kandi munasangira. Uruha wibyegereza umutima. Ntabwo nabura kubyegereza umutima uriya ni mugenzi wanjye. Ntabwo ari mama Keve na papa Keve. Kandi wasanga ari umugabo uhora nawe ubu nawe watangiye. Itonde. Ubundi ntabahari. Ndayiba ubwo ndahita nyishakira rwose ni hafi kanyitwara undi burazamukirwa ngenda. Biriwe muzehe. Nta myenda ufite ugurisha ko ndimo nyigura? Rwose ndimo ndayikora. Ndayifite. Urayifite? Ngwino nkwereke. Ngwino umfashe. Ntabwo ari kure se? Oya ni hano hafi. Se muzehe ufite imyenda myinshi? Ese ntiwayigura sha? Iyi se? Ni myiza. Urama angahe? Iyi ngiyi ko ari itatu se? Itatu ngubu nakubita 3500. Aya sha bitatu. Umukuru bw'Imana. Hari indi hirya hariya urama angahe? Ari amapantaro. Ari amapantaro. Ari amapantaro. Ujya hino uyirebe neza, ujya hano uyirebe neza. Urabona ko ari myiza. Wayibonye? Nayibonye. Bino urabyemera? Oya ni make sha. Ni make. Bwira niba bino byemera. Oya niba udafite bitandatu usubiza. Subizaho sha. Reka ndebe reka twagura. Oya subizaho. Nukuri. Dore noneho n'icyongeye hano yaranaciye. Ihorere, igendere. Nigendere. Umoye iki se noneho kandi? Umoye iki? Uranyibuka? Uranzi? Nyine mbwira ikintu umoye. Icara hasi, icara hasi. Ngewe nyine mbwira ikintu umoye. Icara hasi. Ntabwo nzi ikintu umoye nukuri kw'Imana. Nakubwiye ngo ushaka akazi ukanga. Akazi se ngafite sindimo ngenda ngura imyenda y'abantu ishaje. Nyine mbwira sindimo ngenda ngura. Icara hasi. Ntabwo ndimo ngenda ngura imyenda y'abantu siko kazi sigaye mfite se. Urabuca ku mpande ujye gushaka akazi. Ndabikubwiye. Kandi n'ubundi ariko n'ubundi ntabwo nzagufata. Oya. Ntabwo nzagufata. None se ufatiye. Nzagufata. Nyine mbwira ikintu mfatiye. Ntabwo nzagufata. Nyine imyenda wayikuye he? Iyihe? Iyo ngiyo aha ngaha. Siko wagira ngo ntabwo ubibona. Erega njye mba nigire mu kazi. Ejo ubwo nibo, ejo bundi ni twebwe. Cyakora cyo ngiye nkubwiza ukuri. Uzi ibintu nagukora mbere yuko ngenda. Uzi ikintu nagukora mbere yuko ngenda. Hari ibyo ukina nabyo. Waba ukiri igisingwe, waba ukiri igisingwe. Rero reka nkubwire. Niba wumva uri umugabo twizerana. Ntabwo ubizi. Nta wundi mugore ngira. Gira icyo ukora wenyine. Gira icyo ukora kuriya muryango utabikoze. Ntabwo turi bwumvikane. Gira vuba vuba. Yakareka. Umugore. Ntabwo byazavamo. Ese ni mama Gasaro nashatse cyangwa? Andano. Nyizeza icyo ugiye kubikora. Nyizeza icyo ugiye kubikoraho. Icara nkubwire. Mu izina ry'Imana nta wundi mugore mwiza nkawe. Ariko nanone uriya mugore n'uriya mugabo urabizi ibyabo no mu mudugudu byaranze. Ariko ikintu ngiye gukora uriya mugabo bana mugani kuki yatanywa niba yanywaga amacupa abiri yanywa rimwe ibyo nanjye ndabikurikirana. None se nyine. None kubizi. Ngaho rohama. Erega nawe useka neza. Erega buriya nubwo wenda haba hajemo nk'aka kantu, ariko mu buzima bigomba kubaho. Mfasha uriya mudamu agaruke mu bana be. Iwe ikora ibi nayo nibyo nigurira byose nge ndakora, byose ndakora n'ukuri kw'Imana. Nakubwiye ngo ugize ku muhanda ujya gushaka akazi. Utajya kw'Imana. Waguraga iki? Sinakubwiye ngo rwose ngo ngewe ngo nzakandagira.